les premiers à la détruire, c'est d'abord nous-mêmes les Congolais. Je ne vais pas vous dire ce qu'on fait, mais il suffit de circuler dans les rues de Kinshasa pour comprendre comment nous ne prenons pas soin de ce bien commun qu'est notre ville de Kinshasa. Moi qui suis un ancien, je peux vous dire que j'ai vécu l'époque où on surnommait encore notre ville Kinshasa la Belle. Et toute l'Afrique était d'accord avec ce surnom, Kinshasa la Belle. Cette ville attirait beaucoup d'étrangers. Autre exemple du manque de patriotisme, la corruption. Ce sont les Congolais eux-mêmes qui détruisent les efforts qui sont fournis pour rassembler, mobiliser davantage de recettes et construire ce pays. Vous trouverez la corruption dans tous les secteurs de la vie nationale. Or, la corruption est un cancer. Quand vous détournez de l'argent, par exemple, destiné à l'éducation des enfants, mais vous tuez l'avenir de ce pays. Quand vous détournez de l'argent destiné aux soins de santé des individus, mais vous mettez en péril tout un peuple qui peut, pour construire son pays, qui a besoin d'être en bonne santé. Et c'est ça, ce manque de patriotisme que nous avons. Et le dernier exemple que je donnerai, il y en a plein, vous les connaissez, vous les vivez tous les jours, c'est celui qui me tient en ce moment à cœur, celui de la sécurité de notre pays. Lorsque je suis arrivé à la tête de ce pays, j'ai trouvé une armée, pardonnez-moi l'expression, de clochards. Je vous dis très sincèrement, j'avais une admiration sans faille pour nos militaires, mais les militaires de troupes, parce que ces gens, on les envoyait au combat sans ration, sans solde, sans munitions, sans encadrement, et on leur demandait de faire des miracles. Et il leur est arrivé de faire des miracles. Voilà pourquoi, lorsque je suis arrivé, je me suis attaqué d'abord à l'heure sociale, en mettant le mieux possible, et je sais qu'il y a encore beaucoup de choses à faire de ce côté-là, mais en mettant le mieux possible à l'abri leurs enfants, leurs épouses, donc en bref leurs dépendants, pour que eux ne puissent se consacrer que à leur tâche qui est. Reka nanone tugaruke ku makuru agendanye n'ijambo rya nyakubahwa perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavugiye imbere y'urubyiruko i Kinshasa, aha akaba yagarukaga ku ngabo z'igihugu cyabo FARDC, avuga uko yazisanze ndetse n'uko zihagaze kuri kino gihe. Iki kiganiro kikaba cyateje impaka cyangwa se cyatumye abantu bavuga amagambo agiye atandukanye ku mbuga nkoranyambaga, bamwe bagiye bavuga ibyabo n'abandi bagenda bavuga ibyabo, harimo n'abagiye bavuga yuko uyu muperezida yaba ashaka kongera kwigarurira imitima y'abakongomani. Mu byo rero yari arimo ababwira harimo kubabwira ko bagomba gukunda igihugu kandi bagomba gukunda ubuyobozi, ni mu gihe harimo n'abakomeza kugenda bavuga yuko ari umuperezida watsinzwe mu gihe mu 2023 ikomeje kugenda yigarurira ibindi bice bitandukanye, dore ko mu cyumweru gishize iherutse gutsindira umujyi wa Uvira. Mu bituma rero harimo abakomeje kuvuga amagambo agiye atandukanye,
harimo n'abatarishimiye amasezerano uyu perezida aheruka gusinya ubwo yavugaga kuri izi ngabo za FARDC. yavuze yuko ari ingabo yasanze ziciriritse. Izi ngabo ngo zari mu kibazo cyo kutagira imishahara, cyo kutagira ibyo kwambara ndetse n'ibyo kurya. Avuga yuko zari ingabo ziteye isoni kandi zikaba zari ingabo igihugu cyari cyitezeho ko zigomba gukora ibitangaza. Yongeraho ko kandi aba basirikare ba FARDC bageragezaga kuba babigeraho ibyo bitangaza ku rugamba. Yemeza ko kuri ubu ngubu yamaze kuzihindurira ubuzima kuko ngo yazongereye imishahara, azongerera ibyo kurya ndetse zibasha no kubona ibyo kwambara n'ibindi nkenerwa ndetse n'ibindi byinshi dukomeje kugenda tugiye kuba tuvugaho muri iyi nkuru y'uyu munsi, ubwo yagendaga avuga ibigwi bigendanye n'ibyo yakoze muri leta ya Kinshasa, cyane cyane ku ngabo za FARDC. Niba uri mushyano ngo usabe gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu kiganiro cyacu cya buri munsi. Ni Katness ugiye kugikugezaho nk'ibisanzwe, mbahaye ikaze nanone. Ni Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ubwo yarari mu kiganiro n'urubyiruko. Ahangaha akaba yararimo atangaza ko ingabo z'igihugu cyabo FARDC yasanze igihugu nta ngabo zifite, ko izo ngabo zasaga n'izidafite kivurira kuko nta byo kurya, nta myambaro ndetse nta n'imishahara zabonaga. Hanyuma uwitwa Eric Ngarula yamusabye gukora impinduka zikomeye cyane vuba na bwangu igihugu cyose kitarafata. Nyuma y'uko Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iyi jambo rye yavugiye Kinshasa ryongeye kuvugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, bikaba byabaye mu biganiro by'imbona nkubone yagiranye n'urubyiruko. Aha akaba yatangaje ko igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yasanze nta ngabo zari zifite. Yavuze ko ingabo za FARDC zari mu kaga cyane kuko ngo zari mu kajagari. Aha rero akaba yazigeranyije n'ingabo zitari zifite uzitayeho. Yasabye kandi imbabazi ku mvugo yakoresheje, ariko nanone avuga yuko yasaga nk'ushaka kugaragaza uko yasanze ingabo za FARDC. Tshisekedi yavuze yuko ngo ubwo yajyaga ku butegetsi yasanze ingabo za FARDC zaroherejwe ku rugamba, nta mafunguro bafite, nta n'imishahara ndetse nta n'ibyo kwambara, kandi ngo nta n'amasasu bari bafite, kandi ngo nta n'ubuyobozi bwari buboneye bari bafite. Akimara kugera ku butegetsi rero ngo yabashije guhindura ingabo kandi ngo agerageza no kubasha gutsinda intambara zikomeye. Aha ngiye kuba nsubiramo amagambo amwe n'amwe twatangiye twumva. Yagize ati ibi ndabivuga mbikuye ku mutima, nasanze abasirikare bacu, abasirikare ba FARDC, ati njya ku butegetsi aba basirikare ba FARDC nari mbafitiye icyubahiro gikomeye, barwanaga mu bihe bitoroshye cyane, bakoraga n'ibitero kandi bitoroshye, ariko nanone uko nasanze iki gisirikare cyubatse byari biteye agahinda. Basabwaga gukora ibitangaza kandi rimwe na rimwe hari n'ibitangaza bagendaga babasha kugeraho nubwo nta byo kurya, nta n'imyambaro ndetse n'imishahara bari bafite. Nubwo byabaga byifashe bityo, ariko ibitangaza twabaga tubifuzaho rimwe na rimwe byagerwagaho. Ibi rero yavuze yuko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo aribyo byatumye afata umwanzuro wo gushyira imbere imibereho y'umusirikare, ashyira imbaraga mu mishahara yabo, mu mibereho yabo ya buri munsi, abaha ibyo kurya ndetse n'ibyo kwambara, mu buryo bwo gutunganya imibereho y'ingabo kugira ngo zibashe gutunganya neza akazi kazo. Aha yabikoze kugira ngo babashe kurinda igihugu aho kugira ngo bahangayikishwe n'inzara, niko Perezida Felix Antoine Tshisekedi yarari kuvuga. Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi yahamagariye urubyiruko kongera kubyutsa imitima yabo ku gihugu, bagakunda igihugu. Avuga ko nubwo patriotisme yagiye igabanuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo ntabwo ari bwo buryo bwo kwiheba, ahubwo yabumvishije ko ari igihe cyo guhaguruka bakiyubaka ndetse kandi bagakunda igihugu ndetse n'ubutegetsi buriho. Yasabye urubyiruko kurwanya ruswa, ivangura rishingiye ku moko ndetse n'amacakubiri iyo ari yo yose aho yabava hose. Ababwira ko ibyo ngibyo byonyine ari byo bizabafasha kugera ku gihugu gifite ubushobozi, igihugu cyiyubashye kandi igihugu gifite igitinyiro kuri buri wese. Nyuma uwitwa Eric Ngarula, uyu akaba yari umwe mu bari bakomeye ku ishyaka riri ku butegetsi. Uyu munyapolitike we yagaragaje ko atanyuzwe n'aya magambo ya nyakubahwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi. Uyu akaba yarahoze ari umudepite w'igihugu cya Kongo, akaba n'umwe mu bayobozi b'iri shyaka riri ku butegetsi UDPS. Yafashe iya mbere avuga yuko ngo ibibazo by'umutekano ngo ntabwo byakemurwa n'amagambo gusa. Mu byo yavuze kandi yavuze yuko ngo ibyo yavuze bihabanye n'uko. Eric Ngarula we yasabye impinduka zihutirwa cyane mu buyobozi, akaba yavugaga ko ari mu rwego rwo kugira ngo ibyo Tshisekedi avuga bive mu magambo bijye mu bikorwa. Yavuze ko mu byo yifuza harimo guhindura Minisitiri w'Intebe Judith Suminwa, guhindura ubuyobozi bukuru bwa FARDC bwose,
gukora amasuku mu nzego z'umutekano zose, hakajyaho abayobozi bashya kandi bashoboye. Yongeraho ko kandi abo bayobozi bagomba kujyaho bashobora kuba ari bo babasha guhindura ibibazo by'umutekano muke muri kiriya gihugu. Avuga ko ngo kubwe nubwo perezida yaba yarasanze ibintu bimeze nabi mu gisirikare ndetse no mu gihugu, inshingano ze nk'umukuru w'igihugu ni ugushyiraho impinduka zigaragara. Avuga ko ngo atari ngombwa gusobanura iby'uko yasanze igihugu ndetse n'ibyo yakoze n'ibyo yagezeho. Ibi bitekerezo, haba ibitekerezo bya perezida Félix Antoine Tshisekedi ndetse n'ibitekerezo by'uyu munyapolitike, byatumye habaho impaka cyangwa se habaho kuba buri wese agenda avuga uko abyumva mu baturage bo muri kiriya gihugu. Bamwe bakaba bashimira perezida Félix Antoine Tshisekedi ngo koko hari ibyo yasanze bitameze neza mu gihugu, cyane cyane nk'ibyo byo ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC, harimo kuba nta mishahara ihagije bari bafite ndetse n'ibiribwa n'ibindi yagiye asobanura mu ijambo rye. Abandi nabo bakaza baza barupoze bavuga yuko uyu muperezida yatumye igihugu nanone kijya habi bigendanye n'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Bakaba bashinja Tshisekedi ngo kuba yaribasiye inzego z'umutekano cyane cya gisirikare, aho yafunze abasirikare benshi abandi akabashora ibuhungiro, kandi bakamushinja ko yatumye n'igihugu gisubira inyuma mu nzego z'umutekano. Muri rusange bamwe baramushima, abandi nabo bakaza bakamugaya, abandi bakavuga ko ngo ibyo yabivuze ashaka kwigarurira imitima y'abanyekongo. Gusa igihari ni uko nyakubahwa perezida Félix Antoine Tshisekedi yashishikarije urubyiruko gukunda igihugu ndetse no guhaguruka bagakunda ubuyobozi buriho, kandi ngo bakarwanya ivangura ryaba iry'ubwoko cyangwa se iryo ari ryo ryose, ko ibyo ngibyo ari byo bizatuma igihugu cyabo kiba igihugu cy'igihangange. Mwakoze rero kubana nanjye muri iki kiganiro. Yari Katness nk'ibisanzwe, dusubire mu biganiro bikurikira. Niba uri mushyano ngo usabe gukora subscribe na akajambo k'umukara kanditse mu cyongereza cyangwa se abone mu gifaransa, ugakanda ku nzogera yo ku ruhande kugira ngo ujye uri update igihe cyose na uploadinze video nshyashya ikugereho uri uwa mbere. Wakoze kubana nanjye mu kiganiro, dusubire mu makuru akurikira. Ndabashimiye.